Oya, subiramo iryo jambo ngo ugize ute? Ngo ndashaje, ngo n'ubundi ngo ntacyo maze, ngo arashaka abana bakiri batoya. Oya pasiteri, ayo magambo ambwiye. Reba, reba, reba. Ba wicaye aho. Ahantu hahise nkubita aha hose. Ba wicaye aho. Ngenda. We kari mu nda. Kuvuga ibibazo byanjye ngo ni uko ngo nta muntu. Kari mu nda. Se ni mudugudu, mudugudu we. Uraho? Uraho mudugu. Uraho neza. Se noneho ko wabishe? None se ubu ngubu ureba ukuntu nkuye mu rugo ntambaye, ntagize ubu. None se ikibazo cyabaye ni iki? Wari uri mu kahe kazi? Mva ngo narindi mu kahe kazi? Akazi ngira urakayobewe. None se ko Mbwira nk'abantu ba pasiteri, mama pasiteri, uburyo ki uramuka uzana Njyewe umusozi- se? Nyine umwangaza ku musozi mw'iki. Yewe, nangaza umugore wanjye? Angaza umugore we. Icara Aha, ahangaha. ngaho. Nyine icara ahangaha tugire icyo tuganira. Okay. Umbwire muri Reka- gupfa iki, bimeze bite? Abayobozi koko muba mwaratoye kutwunga, ariko jye mfite ikibazo. Tuze, iyo uza kugira ikibazo uba waje kukimbwira, kuko rero aje kunyibwirira njya nkura mu- Mvuye gusenga reka. Ziba, mbwira rata ngo harya ngo byagenze bite? Se ko mbona- Ujya reba, ariko reba amarira uba uri kumuriza. Eh? Aho navuge. Umuntu w'umukecuru nkawe n'umusaza nkawe. Jyewe pasiteri Ubu mwagakwiye kuba mukiri muri pasiteri uyobora imbaga z'abantu bakihana. Arantoteza. Abazimu n'abademoni bakava mu nzira, gutoteza ibiki? Arantoteza mukitwaza. Njyewe pasiteri. Ngo naruye muri iyi nzu. Ngo n'ubundi ngo ndashaje, ngo ntacyo ngo mariye, ngo yabimenya mudugu. Oya, subiramo iryo jambo ngo ugize ute? Ngo ndashaje, ngo n'ubundi ngo ntacyo maze, ngo arashaka abana bakiri batoya. Oya pasiteri, ayo magambo ambwiye warayavuze cyane ntayo wavuze? Njye narayavuze. Nje mvuye ku rusengero, ni inshingano z'umuntu ukorera Imana n'abayoboke n'abantu bashaka gukizwa bose. Mudugu, N'uyu naramubwiye yanze Nyine, kumva. Umva, reka manze nkubwire, uvuye ku rusengero uze uhita ukubita umugore wawe? Umva rero. Eh. Sinzi nimba, reka nkubwire, njye pasiteri muzima, njye nsanga dore nturutse hano hepfo ntuhabona, mvuye kure ndaza nsanga ari kwinjirana. Mudugu yikubeje. Arimo arinjirana ngo n'umugabo bita Mfuyuruhe. Wayinjirana n'ibiki? Mfuyuruhe, barimo gusunikana binjiramo mu nzu iwanjye hano. Mfuyuruhe, Arimo muzi wa wundi ucukura amatungo. Arimo Umwe amubwira ngo- ukoze iwawe. Ucukura amatungo leta araje. Niba aza. mbasanganye mu nzu. Wayada, reka manze Araje. nkubwire pasiteri. Oya. Nawe uratandukiriye. Umva. Ni gute? Reka manze nkubaze, uyu mukecuru imyaka mumaranye, Mukecuru. ubu ngubu aka kanya nibwo agiye kwinjiza abo basaza? Mfuyuruhe araje. Arakomanga aha ku rugi, atarihenga nyishyure neza nakwishyura ntiyakwaye akahe kazi ateza, ntabwo ndamucukuriye icyo bakanga kunyishyura. Ndavuga nti ntawe uhari, yagiye gusenga zamara n'icyumweru. Icyumweru wibana wenyine se? Rupfura ngo akubita urugi ati hoya, ati reka ndebe ko ari muri. Aka nakumira. Abarinjiye. Abantu b'abapasiteri baragowe ko. Ariko se Ntabwo pasiteri, ibi reka manze nzabivamo nkubaze. rwose, ibi byo kubangwa Reka nta manze muntu nkubaze. mukuru usenya. Ndumva ntarabyumva. Nyine nk'uko pasiteri nkawe, mama pasiteri, umuriza amarira. Nta muntu umurimo. Eh? Muriza amarira. Nyine reka manze nkubwire, ubu nkutangire raporo ku rwego rw'akagari. Yitange, yitange. Kumva bamenye ibyawe nk'umuntu w'umupasiteri. Umugore mfite N'iyo hano. wagiye kubwiriza Kubona ubundi. niba- Yitange, nta mupasiteri umurimo. Umugore ndi gushaka hano, nubwo bigeze kure, niwe ashaka kungungura Ndabivuga. aya marira yawe. Byose ndabivuga. Bivuge. N'uriya mugore winjiye. Umva mudugu, umva nkubwire. Dukorere Wumvise raporo. ikibazo cye? Oya, ni Wumvise wewe. ikibazo cye, reka nkuhe ikibazo cyanjye. Njye nturutse hariya hepfo, nkinguye agaporutaye, ninza ninjira nsanga mvuye uruhe uyu nguyu arimo aramubwira bageze hano muri uwo muryango ngo se ngo waje ngo ko umugabo mfite nta mugabo urimo, ngo noneho ngo yambwiye ngo agiye ngo Ufite kumara mu ibimenyetso? butayu. Ufite ibimenyetso by'uko yakururaga None mfuhe binjira nyine Ubwira ibyo ko udahari. bagiyemo? Umva. Eh? Ibyo bimenyetso, aje yirukanka ajya hehe? Nari kuza ajya nkasahindira umuntu ajya hehe? Kuki wavuze ngo furuhe yaraje ngo ngo Oya, reka manze kwishyuza furuhe ngo yaraje kwishyuza? Pasiteri, reka manze nkubaze, uheruka kubwira umugore wawe ngo ahindukire ryari? Hehe hehe, kuva naco turiya mukobwa. Umva, ni Oya, ibintu Kuva naco birenga. turiya mukobwa. Subiza amagambo. Ndabivuga. Subiza amagambo. Ngewe ikintu cyose uri kumbwira, Eh. abantu babana bakagirana amasezerano y'ibyo bagiye gukora, bakanabyumvikanaho. Mwagiranye amasezerano se yo kutongera kubwira umugore ngo ahinduke? Oya, guhindukira amabanga ni ay'urugo. None se ubu ko nzajya mba ndi mu nzu? None kwayo mabanga y'urugo, kwayo mabanga y'urugo, kubera agahinda uba uri kumwicisha, yabishyize hanze. Yabaye se ahubwo? Nyine ko yabishyize hanze, urabigenza? Yabaye se? Ureka nkubwire, hari amagambo maze kujya mwumvaho ambwira ngo twabanye, ngo aze, ngo ko ngo agiye ngo kujya ngo muri Amerika, ngo agiye gukira, ngo agakomera, ngo none ngo ari kureba, ngo nirirwa mu bupasiteri, ngo nta kintu ari kubona. Uyu mugabo Ngo nawe neza agiye yitwaza kwishakira. ngo ubu ngubu maze imyaka iyi 3. 3. 3. Yego. Reka, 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 reka. Wiki? Ngo abo basangana Uyu ngo ni baramubwiye. Ibyo bintu Ngo abo bibaho. basangana ngo baramubwiye ngo ni igihe wamuteye umwaku ngo kugira ngo ceceka aho ngaho mbivuge. Reka ceceka. Ngo ni igihe wamuteye Dukwama. umwaku. Dukwama. Nubwo icyo cyumweru cyose ngo bari bagiye kukimara, ngo niba ngo ari ngo nimo ngo ndangije urubanza, sinzi ukuntu ngo bahita rero, ngo nareka kujya ngo abonana nanjye. Oya, hari ikintu ntari kumva neza. Imyaka Imyaka 3. 3. Uta nyine, reka, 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 reka. Reka, reka. None uriya mwana yonsa afite Nonse iki? umwaka Njye nonse iki? None umwana Nonse- ntabwo ari uwanjye se? Muhamagare umukobwa wanjye. Umwana Muhamagare ntabwo ari umukobwa uwanjye se? wanjye cyangwa ukeka ko- None se ubu Ishyano tuvuga ko riragwira. umwana ufite Oya, ndi wenyine? kukubaza. Umukobwa wanjye mukuru. Pasiteri ndamuzi. Bucura wanjye. Wenda ye Reka. wa wundi kabashengura. Kabashangure, kabashangure, ngwino hanze isoni. Eh? Ngo njonsa. Pasiteri. Ujya kuvuga nta njonsa, uru ni uruhinja nonsa. Kangare. Uru ni uruhinja nonsa si umukobwa wawe, uru ni uruhinja Ese nonsa. udatuma noneho Nta bihindura n'isoni. isura? Uyu ni uruhinja Uzi nonsa. ko umuntu umureba ukumva ko ari Ngo njonsa, yibereye umuntu uragira ashobora no ngo ndonsa yicaye umuntu hasi. ashobora Uyu no ni uri konka se? kwidunda. Ngo ndonsara, uyu si wa bucura bwanjye. None umwana iyo ari umwe mu rugo ubu namenya ibintu asigaye. Ariko reka Kandi namubwiye ko ibintu, reka hoya, reka tubyoroshye, ukumva ko ibintu tubyoroshye. N'umwana gusa. Intuza. Baza umwana. Nyine ndi Baza umwana. kukubaza, amasengesho akugize umusazi, akugize Usara- ikigoryi, akugize uyu ni umwana uri konka. None se Eh. njye mfite ikibazo, wowe winjiye mu bintu by'amabanga y'urugo, nibyo ajya kuregera cyangwa ajya kuregera ko None se umuntu amara imyaka 3 utamuhindukiza? None se ibyo nibyo ajya kuregera cyangwa Yewe, wenda ajya ibyo- kubwira ko namukubise? Dore imyaka 3 ndarana n'uyu mwana. None se ugira ngo ayo mahane nyine muba mwaramukanya, amatiku n'ibiki? Nari narabigize ibanga. Si ukubera yuko nyine nta kintu uri gukora. Yabaye se ari uko yari ari kumwe na Mfuruhe akabona? Ariko reka manze nkubwire, kuki ubundi abagabo bameze nkamwe mutajya mugira Muhindukira. icyo mukora? Aho mubonye hose mwumva yuko umuntu aje gusanga. Uragira ngo tube nk'amasazi se? Ese ubwo reka manze nkubwire, Amasazi agenda- niba amaze imyaka 3, agenda nyine ndi yimaniriza kukubaza, Eh. niba amaze imyaka 3 Yeah. akaba yongeye akaba isugi Nese muri iyo myaka 3, urumva byitwa ngo afite umugabo, ngo uri mu masengesho. Wari mu mashengesho. Niba yagiye no kureba uwo mfuye uruhe, reka mugarukire, niba yagiye kureba uwo mfuye uruhe, Ah, urumva hari ikosa afite? Ahubwo arimo arigisha ingeso n'uyu. Ahubwo noneho Yigisha ingeso n'uyu mwana. Nta n'isoni. None None se ubwo wowe Kuko wumvire? uyu mwana niba ntabwo ndamubeshyera, imyaka 3 ndarana n'uyu mwana. None se ntabwo ninjira iwanjye? Abashengo ni- Ntabwo ninjira iwanjye mu rugo ubu nyine. Murarana, murarana. Ngendarana n'umwana wanjye mu cyumba cye, nta Akiri n'isoni. ni ishyano none. Oya, ngiye kugukorera raporo. Yikore. Raporo nkorera Ngiye kugukorera raporo. Yaha. Mu mudugudu Ubundi baranzi. se nta muntu wishe ubwo uri kumva Abakirisitu bose utari guhonyora ubuzima bw'umuntu imyaka 3? Ahubwo yatwishe Ye? urubozo. Imyaka 3. Avuga ko hari Oya, ikintu na kimwe ntabwo yabuze bikunda. iwanjye hano. Ntabwo bikunda. Nta kintu na Sibyo? kimwe yabuze, ibyo byo kuvuga ngo Njyewe rero kamanze nkubwire, Mukorere urumva? dosiye. Njyewe nka mudugudu, Korere mudugudu raporo. wajijisha, sibyo uri kumva? Ikore. Njyewe ubundi ni Noneho ukuvuga ngo ufatire umwanzuro turebe. Nyine reka manze nkubwire, ubundi ni ukuvuga ngo abaturage banjye bagomba kuba bose bakeye ku Bitugeze mitima. ahangaha. Sibyo rero, ibintu byo kuvuga ngo umubyeyi nk'uyu nguyu ngo uri kumwonyesha umwana ungana Ndoroshye kuriya, gusa. sibyo, ntabwo bikunda. Ubwo bupasiteri bwawe Bana, ntabwo ndi bwemere yuko ukomeza kuba ngo uri pasiteri. Rero tukiri aho ngaho, sasa uremera kuva mu bupasiteri ukaza ugatunga urugo? Yewe, ngende. Yego. Ndeke umwana Imana wanjye. Ngende ku mwami Imana yanjye. Bitari ibyo, ntutangira raporo bakujyane mu ngegera, Yego. kuko n'ubundi uri ingegera. Umupasiteri uhamye. Tuza Ukura abantu. Maze Umujyane, mushyiremo tugende. n'ibiti nanjye n'ubundi. Noneho Umujyane. Icara, ndavuze ngo icara. Ni ukuvuga ngo abadayimoni Abukumva. Nyine mbwira. Urimo ntabwo gushyizemo. Reka umva nyine, mbwira njyewe ngukorere raporo. Niba wifuza ko tukujyana mu ngegera muri transit. Ubwo baranyakira se? Nyine. Baranyakira ingegera banzi ku ikoranabuhanga ahantu hose. Umva, twumvikane. Bazi ko ndi umuyobozi ukomeye. Umuyobozi w'iki? W'itorero. Kwirwa ese nk'iyo uri kwigisha, ubundi abo bantu buri kwigisha, uzi ko mu rugo we wasize Abadayimoni barahunga, abazimu baragira Nyine reka, imikino oya, yose birahunga. tuzi ibyo kumbwira ngo abadayimoni, abo Ariko badayimoni ni ibiki? bakuri. Kandi nta banga kafite umugore ku karubanda hariya hakurya, nta n'isoni. Karubanda hehe se? Hariya hakurya, turajya kumwerekana, nta n'isoni wabonye. Niyo mpamvu wari urimo kuvugana. Mudugudu, mudugudu. Mudugudu rwose. Ubu birahindutse. Haguruka, haguruka, tugende ku kagari. Haguruke ngehe. Haguruka kandi ntutume mvuga nabi. Ahaguruke. Ntutume mvuga nabi. Umva rero. Ibyo kundata ahubwo ruha. Mujyane. Ibyo kundata ahubwo ruha. Cyamuzana abanyerondo ntibamujyane, bakijyane, nta n'isoni. Umva ngenda. Tugende, bamujyane. Wamuzaho bagufunge, funge wowe, kava mu myaka 3 nta mahoro.